None se chéri, ko nahageze nkaba nari kukubona, uri hehe koko? Chéri, tubakubite se? Chéri, wabakubise, chéri, batukubise. Oya, chéri, babanze barebe kano gatuza. Haguruka, oya, haguruka, haguruka dukubite. Sha, niba ari ukubera nakijijwe ejo bundi. Haguruka, ariko mwana ushaka igwano, shaka icyaha mureze. Chéri, ngiye kukubita, nimbara kubakubisha. Haguruka ukubite nyine, haguruka ukubite. Icyo banyicishe. Ndabizi rero, umuhinzi w'imbuto, uri kumva? Rero ndashaka ko hari icyana kigiye kuza kunsura, uri kumva? Unize ubusitani muri za mbuto zawe. Ushaka kucyemeza, noneho kikazajya kivuga ngo uriya mujama ni umukire, naciye mu bantu. Ako abakobwa b'i Kigali ntabwo bazi inyanya, niyo umugezamo ahita ugira umugejeje muri Edeni. Kunizaho nk'iminota 2 yonyine niyo namwerekamo, nkamubwira ati hano ni kwanjye, nkamurisha no ku runyanya. Ahubwo tugende vuba vuba, icyo cyana kigiye kongeraho. Uzamubwire wa kintu wibuke na kondomu. Izi zarahenze, ni ishashi, ndakoresha ishashi. Mfite inyatsi. Iyihe nyatsi? Yewe, gutereta umukobwa nyanga niyo nyatsi mfite. Wangira iyihe nama kugira abakobwa bankunda? Rero ukamugira inama, abasitari so bazi. Ndabazi. Ikintu ugiye gukora, ugiye kwigira nka bijabija. Umukobwa namara kuza, noneho umukobwa arahita akurira avuga ati uyu musore afite impano, iyi mpano nayikomeza azahita abumukira amere nka bijobije. Ahubwo se urashobora kwigira nka bijobije? Wemezeho gake se. Gerageza turebe. Apera apera, urabona ntashobora gukina nka bijabija. Urabishoboye mwana. Uwo mwana naza rero Njye ndi umusaza. ntabwo ari busubire iwabo. Kabwera. Ahangaha uwo mwana arasigara, uwo mwana asitora. Ayibonye. Koko wa Iyo mpano yanjye ishobora kunzamura. Ugeze hese mwana? Ebaba, wanindeye kabisa pe. Na sawa sawa, tebuka nawe. Urumva rero wa mujama we, bari kumpamagara rero sasa. Ibintu tubyanze zute se? Gera ugere ku busitani bwawe maze icyo cyana gikabwe. Muriganira ntari. None se chéri, ko nahageze nkaba nari kukubona, uri hehe koko? None se umuntu wohereje ko nari kumubona? Okay, ubwo ndamubona nawe. Se wari ukonyoherejeho rero, ari hariya hepfo, tugende muri nujya hariya hepfo tukatamo gutya, uramusanga ahantu mu busitani nyine nihari. Se koko ari hepfo ubusitani? Yadanda, ahubwo yarambiwe rwose. Naho nyine muryoherwe kare, mugire ibiganiro byiza. Okay, nawe. Na beef twaba dufitanye ba Burama bakicara mu murima w'abandi. Allo, ariko utari kubabuka, uri kubona nagutegereje kwe. Wow, chéri, bibazo bite se? Ye baba we. Nahageze pe, mbega ahantu heza. Oya, mu busitani bwawe ntabwo bajya bahoberanira. Ntabwo wansuhuza. Watuma inyanya zawe zipfa, kandi uri kubona undi ni igiciro. Chéri, gusa hano hantu ni heza pe, mbega ibintu Ni heza byiza. cyane ahubwo. Niyo mpamvu rero mbona kuzanye hano nanjye ubanza urebe None se ubusitani ibyo bwawe. bwose mbega ibintu byirira hano hantu. Yanjye buno ubusitani ni bwiza pe. Ni bwiza cyane, ahubwo wowe turazenguruke hose makwereka. Ubu mfite ibikozi na kampani nyinshi zo ngenda mpemba ibikozi byanjye byose. Chéri, burya bwose uri umukire pe. Ahubwo dushaka ahantu twicara tube tubiganira. None se buriya nkandagiyeho nta kintu byaba? Oya, nta kintu byatwara. Nishaka mbikandagiye. Tugere nabi. None se mbikandagiye. Ariko njyewe mfite n'impano yo kwigira nka bijobija. Kiriya cyamamare uzi muri ba Kiramani. Yazi kwifata nka bijobija. Maze tugende twicare. Uriko batanga gukora ka faveur kose. Ibikuru wikuru. Yabawe gukura itare tuwabe. Itare tuwabe. Ahise bicara. Ariko ntabwo buriya chéri, jewe buriya ushobora kwigira nka bijobija. Kugira ngo bijore. Cyane, abo baranyemera cyane. Chéri, uzangurira imodoka none? Nzayikugurira rwose, ujye utembera muri Carava. Ni umukire, ndamuzi. Nyine ndashaka ko tujya dutemberana muri Carava ndi kumwe nawe. Nzi kuba udafite umukunzi sha. Chéri, uri umukire pe. Ubuze tuno tuboro uratuzi? Ntabwo nari nzi ko uzi kuduhinga chéri, niyo mpamvu uri umukire. Chéri. Aka kantu buriya ni intungamubiri. Buriya kano kantu unakariye gatuma uzayanyasha. Nyashe. Wemeze wese turiya tuntu twose turarya. None se chéri, twe turadukorana. Fata urundi nkwereke se. Urundi? Ese chéri, urarwara mu nda pe? Oya, ntabwo nakora, twebwe twarabimenyereye. Ore we, nzabikumenyereza nawe ujye ubirya. Aya chéri, njye ntabwo nabirya bibisi njye. Kubera icyo utabirya se? Twe Nyabwa chéri nawe, ubwo se zagutungisha iki? Oya, kugura amavuta dushiremo. Amavuta? Aka kabuto rero, ubu buto buraryoshye, uri kumva? Oya chéri. Nawe ndagusoromera, ariko uryaho. Chéri, urarwara mu nda. Oya. Oya, utongera chéri, urarwara mu nda pe. Utu tubuto ni Imbuto Foundation. Urareba rero, bikora ko nyine umurima wacu umeze neza kabisa, urabona se? Ndabona uri wa neza. Oya, nawe urabibona pe, tumeze Nanjye neza. ubwanjye ndabyibonera tu. Ariko uri kubona ko harimo abajura. Ndabona bari kugenda batwiba gake gake. Bari kutwiba, dore buriya urabona batarazisoromye. Bagenda basoroma. So ubu rero ndimo nagira ngo dupange ejo cyangwa ejo bundi tuzaze dusorome nyine inyanya kohereza i Kigali. Tuze dusorome. Numvishe na Marriott bampamagaye bambwira ngo bari gushaka inyanya zo kurya. Umuguzi wamubonye? Uyu ni Marriott Hotel, nibo baguzi bacu bari kutugurira. Ubwo rero ndimo nagira ngo ejo bundi tuze dusorome umurima, ahubwo reka tuwutemberemo turebe ukuntu bimeze nyine. Ikibazo, urya ibintu bibisi uzapfa vuba. Ibi bintu barabiteka, bashyira mu mavuta. Oya chéri, ntabwo njyewe urya n'ukuntu ibibisi. ukunda nk'imbunda. Yego, urankunda, ariko pe, ibaze upfuye ugapfa noneho tutanabanye byibuze. Oya. N'aya mafaranga yose Ntugire ikibazo, njyewe tuzabana nk'amafaranga se. Ese wagira ko kurya ibintu bibisi, ko ufite amafaranga igura amavuta tukabiteka? Amavuta keretse ni ngumagira ingurube tugakuramo amavuta, kuko ni ingurube nazo zigira uruganda. Ingurube? Uhereye mu nyanya. None se uriya ni umugore wawe se? Reka reka. Uriya ni umuhungu wawe se? Wapi. Tugiye kubakubita rero. Ndabona nta naho mbazi. Gapfizi, umbabarire, ngiye ngira impuhwe, ariko uretse urebye n'ukuntu banyibye rwose, ntabwo biri buvemo pe. Ntabwo bikunda pe, izo muwe se zaboneka. Vuba tubata gosha bita byanyu. Ubwo se bite byanyu mwebwe? Uyu murima ni uwande? Ubwo si? Uyu murima ni uwande? Mubwire bagende, muje gukora iki? Uyu murima ni uwande wa rusaza we? Ubwo si? Ushaka iki wa rusaza? Turawukubita. Murambikira chéri, nta n'ikibazo. Ariko mwebwe Go chéri, nshakira inkoni, nshakira inkoni. Yemo ndaho. Ubwo se murakubita? Wo muri bwo mwikaza, mwebwe muzi umuntu muri gukinira. Mo turakina nande? Wo murangirisha. Wowe nde? Chéri, ku mafaranga yawe. Jewe bisha. Wa rusaza, kamubwire. Bababwire mwana. Ubundi wowe wavuye? Jewe? Wowe wavuye? Jewe ndi kumwe na Oya. chéri Sha. wanjye. Windeba nk'imbwa yica sha, mbwiza ukuri, wavuye he wowe? Jewe navuye. Sister, nagutambika inkoni. Hey! Ariko ushaka inama nkubwire. Jewe urazi. Uva nkubwire muze. Ushaka intambara? Ushaka iki? Urongera kuvuga? Nyine ushaka. Ushaka hano, subira hano, ushaka iki? Muragenda. Ushaka intambara? Mushaka gukubitwa? Chéri, wakubise abantu. Oya, izi nyanya ni Ariko chéri, izawe. nawe uraka, ariko uzi intambara narwaye? Ese ubundi iyi karashika wayikuye? Indekarashi. Uzi intambara narwaye? Ngewe ndi Iyi karashi. karashika wayikuye? Chéri, tubakubite se. Chéri, wabakubise, chéri, batukubise. Oya, jewe ndi Haguruka udukubite. Ariko Oya, haguruka. Haguruka udukubite. Chéri. Niba ari ukubera nakijijwe ejo bundi. Shaka iki? Shaka murazo. Ariko man, jewe sinzi bwiture muri gushaka. Nga dukubite, mukoreye ibiki? Nga dukubite, ongera haguruka ukubite sha. Ntabwo uzi kurwana. Haguruka ukubite. Haguruka ukubita, nimara kuwakubita. Haguruka ukubite nyine, haguruka ukubite aho mukaritasi ushaka kurwana. Oya, izi nyanya ni izawe. Mwandetse. Chéri, ndigendera. Izi nyanya ni Nyine izawe. mwandetse. Njye ntabwo nkorana n'umuntu utazi kurwana. Oya, banza wumve karashika iri kukubwira, ntabwo akundana n'umuhungu utazi kurwana. Chéri, ntabwo uzi kurwana. Koko chéri. Chéri, ingumi zose mukubise wicaye, chéri, wagurutse ukamukubita. Ayo kubwanjye iterana akica no mu rugero. Haguruka, haguruka, haguruka we wamureze.